azi cum fite murari aranda care e nangi, n-au fite anu amuher, n-au ma fite pe, îi dăm nu simți cum nu biașoac. Ani, n-au n-au nu avut nici unul jucător ca uta n-a jucat jucător, de când cei vreți să iei tu jucător este muncii jingire, niang, fatum anzul nangi noi. Kandi ahubwira ngo nawe ntagaze umuntu ayimuteye si wowe kuko mwebwe mumaze hafi ameza nka 5 mutabonana uri muranyumva hanyuma akakubwira ngo aratwite ngo twite ngo mu rusenge ngo arambwiye ngo azatwita nka Marie can you imagine nje nkora kisida uzayikoroza cika ibyo birenge bingana no gatukatika uyu ni umuteka mutwe ndakubwiza ukuri ani uzicuza ibyo ndikubwira Ariko azicuza ngo funga kinyo. Brett, that's calm. Wowe ihangane. Ihangane nyimbana n'umuntu umeze nk'umusasi. Mana nje wundi kwibaza ishimo ndibubwire hano rwose. Kigikise. Wowe uragenda umwinginge nk'uko twabivuganye. Umubwira mbabari. Ibyo gusasa ugo. Uhora umwana akwabona guzi ibintu wavuga. Sharika kugira anonsige mutinya pe. De mișura siriki hari, ansaba nimero z'umugabo wanjye nkanga kuzimuha. Urajya ngo yemeye ko konanze kuzimuha gucyo gusa. Nese uramutinya ku buryo utari bubone ibyo uvuga imbere ye. Diga warno ntiyagutinya uko byagenda kose. Ariko se ubundi kutari gufata papa wa kandi kuguhamagara cyane. Eh, sani urajya papa mubwira iki? Urajya ngo mubwira iki? Kuna ani nakubwiye neza ko papa nundi si ndamutse mwemeye nuko ari byo ushobora kumugira hingaruka nise nta kuno wamucabiranya byo ari kutugafata telefone nise kudafata telefone ashobora kuyangura mu byago oya kuda ngewe kubona kuda kwa kumwakira mwe ati meze neza ariko ibyo uvuga ngo ndafata telefone nta kintu zahita mbaza ni biri ya bintu risunza amugira gute ananje usanje rwose se nta kuntu byibuze wa musobanuruka ukabihera hasi ntumutera ubwoba gute se nabikora gute ni gute umundi ko byarangira yumvisha ko ari ukuri ndabihera hasi reka nkubwire pe ngiye kugenda ningingarwa ndakora uko shoboye mwemeze ndaramubwira ndamwibutsa ibi wamufashisha ikintu bya bingana Jibuze ashobora gusubiza amaso inyuma akareba akabyibuka. Hani. Isimbizi wogiye n'ukuri kushokoza ko nyina ngo mbizi ko runo sinyi munsi nyina yango ni muntu ki. None se uhisemo ko tujyana. Nge na guturi bujyane kuko ashobora no kumbona bikabintu turagenda ni tugerayo urinjira ngenda andi hafi wo mbumviriza kugira ngo byibura namba barira ntanyinjire ariko natambabarira dusubireyo. Uko mbonye nakino wabukivumva ndakwinginze sinshaka kwana kubona mbere yuko akubabarira nuko rikosa kwa kubona ntabwo iryo kosa narikora ndabizi amakanire ndi ngenyine niyumva ko ibi bintu nabipanganye nawe ndabizi ntabwo iryo kosa narikora kuko rega ndamuzi nubwo of course turi kunyamara byose ariko n'umugabo wanjye ndamuzi ntabwo naza mu maso y'ino byate bagatoko ugume hanze Nusha kujye kureho gato ntakubona ngo byaba biteye isoni ntago ndi butuma mbona aramutse kumvise ntago ndi butuma mbona wiki ndi bumfashe uragenda umwinginge umwinginge none nabyemera birabaye twihuta ngo kudore ngo kire kwa arifi yera iki kintu suzi cyari cyo wow iyi ni ikarita ya bank wow ya sim card Sibyo aho kantu rero ngo haye n'ukugira ngo ubone yuko ndi serious muri bino bintu kandi impamvu ngo haye ikarita uzaje ugende ubikuze ukubishaka twemeze kuyera ko nakubeshye aka kanya uri kuma makuru kugihe neza kandi aho bose ndiwe ngiye kugo arandi makuru zaho yego ashusha ahubwo ngira mbwira Uziko
Anita na Teresa bagiye kuza kureba. Bagiye kuza kundeba. Umva. Ubu mukanye ushobora kubona bakugeza. Umva, reka ngende none. Reka ngende. Bataza kuza bakambura. Oya, uretse gato. Ahubwo se ubwuzi. Ubuze ikibazo mfite. Kibazo gute kandi. Ni cyaca gihungu nyine. Kirango ni John. Eh Peter. Peter se byagenze bite? Umva. Uziko noneho yaje ndi kumwe na Anita. Umva. Aravuga ngo ndi umutubuzi. Ya mutipe ko nzi kadasenga se yaba bivumbuye abato yabatuvumbuye gute. Nzi ko ari igipaganikiraho ngaho bavuga ko ngo gifite ibibazo mu mutwe. Nta kindi. Ajegere ikibazo cyo mu mutwe. Ko bavugana ko ntago njya mbyizera. Ibaze noneho umunsi yatsanze nko mu nzu kwa Anita byamufasha akahita nyicira. Ubuzi. We. Please tuze. Sibyo. Nge naguhisemo abandi bakobwa bose ndabwira ati umukobwa niwe muntu wenyine nizeye ko yashora ibintu bintu. None se sikarita ngo hari. Ahubwo pini yayo ni 2000 03 na 2 ndwa ngo kabiri abanzaga kuryo zero. Sibyo. Ariko mbere yuko uzujya uzajya ubanza mbaze byatujya mu manza wa makare ariko nukuri nagize ubwoba bwuri noneho yaje ri kumwe na Anita ati uri umutubuze none ibaze nk'umunsi yamfashe ubitekereza nawe umuratwe natwe tugomba kwigenyisira sibyo benda nukazujya yo kenshi agihari kuko ahari ahari twaba tudufite ibibazo nyine twemeze ariko ikintu cyo ngiye kukubwira cyo urumva ikintu cyo ngiye kukubwira cyo humura humura ndahari kandi nzagufasha ahubwo ukomeza ukuri radiru twapanze kugenda ubabwiye abafungure kame bafungure kame bafungure kame narindi kubabwira narindi kubwira Anita narindi kumwenjira ashandi kumutera injuga bigeze ahantu heza hakomeye ari umva gasa ariko byumva byibuze yarari kubyumva ariko ubuze ukuntu yambwiye yambwiye ngo birasaba ko abanza akicaza umuryango ra ngo ngagahamagara abantu bose ngo nibwo bafungura kandi noneho mu gihe nyine ndi kumutera injuga wumva agiye kubyumva icyo gihe ngo cyakiraje kibakiraje ati wowe sinkushira amakenga umva nahise numva sise ukuntu nahise ngwa mu kandi ahugana noneho umunsi yamfasha umwana akaza gufata ndakora ishoka byose mbigiyemo sibyo so ngaho nawe ujye witonda siko bimeze reka nanjye ngende njye kubitegura ndabizi ubwo ngiye kugenda ndabizi ku kintu kibazanye ushobora kuba baje kunyinginga ngo turasegire hari ariko ko babigeze ko dushaka kumenya aho umwana wawe ari nicyo kintu n'ubundi gusa turese we nyine aho wamuguye aguye nje kukunyiga pe reka turese agaruke ako se hani tufite icyo kibazo ko ngiye nkurikije ibyo twese yagukoreye ntabwo ari umuntu wo kwirukana ugatahanze gukina please yankoreye ibiki se yankoreye ntabwo ubyibaye mu buryo yagutunze ngo yagize gute yaragutunze nta kazi ufite eh wabaye mu nzu tishyo Tracy yagiye ibintu byose arabikubwira uburyo yanunze uburyo wawe arafite amafaranga umva ano ibi bintu urabise kuri inshuti yanjye ntabwo nabiyobera koko se niko bikiri hani niko bikiri mu mesi yashize sinaje kugira ngo turese mwirukane ari wawe papa we kwa mushaka wakoze iki byagenze bite yambiye ko ashaka gutuzaho gato akajyayo so ukabushaka ngo bigende bite muri kaze abahangaha ese uramwirukana kuko atwite ngo bigende gute none se waretse akaguma hariya kungiyo ndana atangiye wimuteye kuko turese yari yaranze kuvanga aha nayibaza ikintu cyatumye yemera kuva hano waretse se kagume wawe ugutwaye iki nubwo nubwo mfite gahunda yo kuzaza nka mukura ariko rwose reka bahaturije naribi kuko ni ibibazo biri ngaho rukura bibi ibi bibazo de ibibazo bya kandi ko bari hariye na waratwite urumva nababyeyi babiri batwite reba John hari ahakora induru indi shaka no kugira ikibazo kagume ese niba wenda baramufashe ku ngufu se ntabwo tuzi ukuntu njyewe Tracy niba baramufashe ku ngufu akamutenda byibuze ko atabivuze ntabwo ukunda ntabwo tubizi ko nzi ko ukunda abana Tracy ni indaya
nge narabiketse yuko ko ashobora ko yarashatse kukwihorera akagira ngo uri amwana Darcy nuwanje biologically akavuga ati reka nange muhime nyeka ka ruko nkuko yabitekereje uravugisha ukuri cyo rero anita nago byakunda ko Tracy yagarukana dore ko nange nagize amahirwe akava hano cyo rero ntabwo amahirwe nagize nayitesha yamviriye mu buzima je nejo bundi nshaka kuzahura n'umwana muzima n'umukobwa muzima ufite icyerekezo naranje gutandukana na Tracy ukobwa tukibanira ukumva se ko ari umukobwa usigira ubona muza Tracy muvuye buryo se ahubwo se ari nyine bwo nzitonda sinzashaka umugore usuzuguru ze Tracy buryo yanyishushanyijeho tugikundana cyakoze pe amafaranga yiwabo narayariye pe sinabihakana yaranunze yarankodeshereje akora ibiki byo byose pe ariko nange ibyo bintu narabimwishyuye Tracy je cyarageze amuvinga in azano urumva ndishyura inzunga nkora iki byose nkamugaburira urumva ubwo bivuze ko nta deni nyimufitiye umva Tracy ko bimeze nta kusigeza gukorera ikambe kugira umushyire ku buryo wamwitura ibintu uri kumbwira Tracy wa anita burya ya janga mwayipanze bakunzi ba filime nyarwanda filime twadutegereje turi benshi Yasohotse. This is my story. Nitwa Maureen. Karine ni inshuti yanjye. Stone na Pamela ni inshuti z'umugabo wanjye. Gusa Pamela ni best friend we. Uwo Pamela ari kubi wanjye. We n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo. Ese nibikomeza gutya ndakora iki? Ko ndikwiyumvana. Ndi gutekereza ibintu bibi cyane. Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Nyarukira wowe wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana. Yahageze. This is my story.